Okay, twongeye kubasuhuza abakunzi bakurikiye iki kiganiro cyacu dukomeza kubasaba kudukorera subscribe. Okay, tuje kwigisha ku kiganiro cyerekeranye gutanga igituba neza bishatse kuvuga iki. Okay, reka duhere ku ngingo. Gutanga igituba neza ntago ari ugufata akaguru kamwe ugashyira ahangaha kandi ugashyira ahangaha. Waba watisha. Hari igihe ubona umukobwa ni mwiza uramukurikiye uravuza ati uriya mukobwa uko biri afite kuba atanga igituba neza reka mukurikire. Wamugeraho kubera ko abonye imiterere afite ubwiza afite ukavuga ati uyu mwana ntago acika. Noneho uwo mukobwa wamugeraho muri mu buriri ukabona ntawe wamurongora ukumva ntabwo yakuryohereje ukumva nta santima, ariko kwa kundi umubonye mu muhanda nyamara wishushanyijemo yuko santima uri buzibone. Okay, hari igihe uri umujama wibashye, uri umujama mwiza utabuze amafaranga, ufite buri kimwe, ufite imodoka yawe, ukunze wa mukobwa mbese baba nibo twita bariguhisa amadongo. Wenda iwanyu uri umusore w'umukire uracyaba kwa mama mufite umukozi, wa mukozi nyamara uramurarikiye muraryamana, aragiye kuryoheye kurusha washeri wawe mwiza niyo yaba ari misi, niyo yaba yamamariza ubumisi, aragenda akamukurutira kandi ari rwesa amadongo. Ariko impamvu umusore akurutisha wari rwesa amadongo nuko abazi ikintu yamubonyemo wowe sheri we atari yabonamo. Urumva wenda rwesa amadongo wenda yaramuryohereje arakimuha aracyoroshya amunyaje amazi araza amwerekeje akajyaho kandi umusore bikamunyura. Wenda we sheri we yakubwiye ati birinduka gutya ati sheri ntabwo byakunda, yakubwira ngo muri byango ntabwo byakunda. Icyo gihe umukobwa baribeshye cyane. Uzare n'umugore n'umugabo babakeneye babanye kugira batana bari ikibazo kubera ko baba babiziranye bazi ibyo bakora, cyangwa se umugabo yararyohewe yarahisemo. Okay, gutanga igituba neza biterwa nuko wateguye umuntu muri kumwe mugiye gukora imibonano ukamutegura bihagije. Noneho nakandi kantu ka kabiri nshaka kukubwira, hari igihe utegura umuntu mugiye gukora imibonano n'umugore cyangwa se n'umukobwa, kubera ko wamuteguye wajya kwishyiramo ugasanga we igitsina cya resi kubera ko wamuteguje, sibyo? Ariko hari igihe ugenda ugakora imibonano n'umuntu utateguje aracyakomeye, nta nubwo umanje gufata imboro yawe ngo uyikungute ku gitsina cye ngo horohe, uragiye upfuye guhitiramo. Aho ngaho ni handi bavuga ati hahera handuye indwara zo mu gitsina zitandukanye, zimwe za sida izindi za rugondo utamenya izo arizo, sibyo? Niba umamagaye nk'umutipe nze musure ntegura ku murongo neza, ewantu nkarise bihagije, umva niba no kunsome bihagije, ewana niba ari no kunsisa ubikore, ariko uteguze ati ngiye gukora ikindi giki ngiye gukora kiri gutuma nkariswa cyangwa se nsomwa. Urumva, nteguza twinjire mu mibonano neza. Urumva, kandi gutanga igituba ntabwo ari ukuvuga ngo umusore ngo ndatandukanye amatako cyane ngo yinjiremo ngo niko kumwita. Gutanga igituba neza yo musore agishyiramo imboro yiwe nawe uramusanganira, ewa nawe ushoboye kumukarisa ukamukarisa ukayinyongera gake gake, ukagenda umwereka yuko nawe wamwakiriye, sibyo? Ukagenda umunyongera gake gake ukamukarisa, ewana nawe ukagenda ukamanza ukamyica mu mutwe, ukagenda umukorakora mu bwanwa, umukorakora mu mutwe, buri hamwe hose uhakora, ewana ukagenda ukamushyushya nawe akagera igihe akemera pe. Urumva, ikindi cya kabiri, nawe musore genda ugishyiramo imboro yawe, ushaka uburyo umukobwa ari bwishimire ibyo mugiyemo, ibyo mugiye gukora, sibyo? Niba ari ukumunyongera nawe ubikore. Umva, ntabwo gucumita umukobwa ariko kurongora ni keya ku mugore muri kuryamana, ntabwo gucumita udumbaguremo, ntabwo ari byo bikora umuti. Ahubwo ibikora umuti nkarisa mukarise, niba ari ukunyonga munyongere, nawe niba ari ukundongora undongore, kuko nibyo biba byanzanye, sibyo? Mujye mworoshya ibintu, sibyo? Ntabwo gutanga igituba rero no kumanika akaguru kamwe hariya ngo nakandi ukamanike hano, wapi? Gutanga igituba ni mu mutwe, sibyo? Tekereza ngiye gukora iki,
ndi kumwe n'umuntu tugiye kuryamana sibyo niba rero mugiye kuryamana ntabwo utegure nawe umutegure kandi kugira wareke umugabo yuko wamwakiriye uzagenda mwinjire mu buriri uhita umwakira utangira umunyongere utanaragiramo neza kugira abone yuko wamwakiriye aho ndi kubibwira abakobwa nawe musore rero rongora umugore anyurwe kuko uba wamuzaniye ku murongo ntukarongore ngo ubutange kurangiza kuko nawe akeneye kurangiza ntukishimire yuko ibyiza byagusanga ngo we abibure kandi mwakoranye umurimo sibyo okay reka mbabwire rero ukuntu umusore wamwica mu mutwe mbere yuko mukora imibonano mpuzabitsina umusore afite kugutumira araguhamagaye tinda gushaka muri lodge runaka cyangwa se hoteli runaka ukimusanga muri lodge ataragukoraho ataragusuza ngo sheri bimeze ute kubera ko uzi yuko yicayemo wowe winjira umubyinira ukamubyinira neza ewana ukamunyuguriza ukamunyongera mbese ukagenda ukamukubitira ikibuno mu buryo bwo kumushyuguhisha mu buryo bwo kumwica mu mutwe ukagenda ewana ukamwinyonga imbere yajya kugukoraho ukamunga ukamanza ukamwica mu mutwe mujya kwinjira mu gitanda umusore yarangiye kera yarangiye ku buryo akirongora yakigiriye inyota ari muri ninyifataho noneho sinzi ukuntu bigenda sibyo kubera ko winjiye umwere ku murava wo kukimuhereza neza uragiye uramunyugurije umva nta kintu utamukoreye noneho ariko aba yicaye ku buriri wakumva urambiwe kumupfinira ugasoza uri kugenda umusanga umusunikira ku buriri niko guhita umukarisa nta by'ibiganiro biza nyuma yageze ku gikorwa sibyo cyangwa se aragutumiye muri hoteli runaka muri kunywa akantu muri gusangira n'inshuti wowe uragenda umwegere kubera ko murabizi agema muri ku meza zatuma mutarebana ku bibero wowe ukiba ugafata agatoki kawe ukagenda ukagacengeza ukabugiye ku ipantaro ukamukarisa ukamutesha umutwe urumva abari hirya ntibamenye ibyo murimo kandi muri gusangira ukamwica mu mutwe akagera hasi n'abagenzi bati tubonane kuri phone hari akabazo ngize ndaje sibyo akakurutisha za nshuti ze kubera ibintu wamukoreye sibyo kandi urabizi nta mukobwa bapfa kurutisha inshuti z'umusore sibyo ariko njye nabishatse uri umusore wazindutisha uko nagenda nkakwica mu mutwe burundu ugapfa ukarangira sibyo rero mugerageze kujya mutegura abantu umusore nawe mukobwa ntugapfe kurongora umuntu niyo waba wamuguze ntabwo wagenda upfe guhita urongora kirazira kikariziririzwa genda umutegura umukarisa abafite ibibero ugenda ubikorakore abari nk'ibyawe muri iyo zitawamuhamagara ni nk'aho ibibero bye aba ari ibyawe ugenda ubikorakore neza niba yambaye n'agakarisa ugenda ucengezeho gake gake yana muzajya mu buriri mwese mwavivuye ibyo muzanarangiza muri kuvuga ati byatekerejwe reka mbahereza urugero ngenzi umudamu wigeze kuba inshuti yanjye uwo mudamu yari afite umugabo bakundana rero babonaga inusu y'ubugari bose bagapfukama bagahereza Imana icyubahiro bakishima bakavuga ati Imana wakoze rimwe umusore araza aparika imodoka aho ngaho bari bararyamanye mu bihe bya mbere araparika amuhereza bandari y'amafaranga iri mu bihumbi 500 gutyo umusore ati se waza tukagenda nuko wabyaye kaba bana nzemera nkabarera umudamu ati ntabwo byakunda ati niba nibyo bikuzanyishikira n'amafaranga yawe wigendere umugabo ati se ni ukubera ko uyansubije kandi twarabanye uzi ko ntacyo ntaguhaga umumera aramubwira ati rwose ndeka mu buzima ndimo ndekera ubuzima bwanjye ariko urukumbi ibyo byose yabivugaga afite icyo ari gutekereza inyuma kuko nta kuntu umusore umeze icyo yaza kumureba amuzanira amafaranga ngo abyange kandi wa mugabo babana nta kintu amumariye bigaragare ko afite icyo amumariye niba aza akamubwira ngo tugende umugore akabyanga ubwo hari icyo umugabo we babana mu nza mu mariye tinya abantu babona inusu y'ubugari bagashima Imana bagahereza Imana icyubahiro ariko haje umunyamafaranga umukobwa aramukatira aramubwira ati ntabwo byavamo igendere kubera ko bigeze kuryamanaho mbere yuko azana uwo mugabo rero ndagira ngo umenyeshe yuko ubwiza ntabwo ari bwo buryoshye sibyo ahubwo uburyohe nubwo wumvise mu matako y'umukobwa kuko winjiye mu matako y'umukobwa uhakora ibintu bibiri
araryoshye ntago aryoshye, ese araringaniye cyangwa se abishye burundu, sibyo? Ariko mujye mugerageza gutandukanya abantu. Njye urandongoye ndi Mukagatare, simbunyariye, uranyaje biranze ndakomeye, wakoresha agakingirizo karacitse, icyo gihe nka sentiment mba mfite. Ariko ngiye kwa runaka undi, wowe nakuvuyeho wandongoye yaje biranga, wabara predate yacibwa byose biraba, ariko ngiye kwa runaka ndakimuhaye neza n'umutima mwiza, kinaranya icyo kikajya kibwiriza, kikibwiriza kikagenda kikaba y'isoko kubera ibyo nkorera, sibyo? Ariko ubona akuntu waba unubagura ngo nzi umuntu bagure nkorera kimwe ngo kandi utari kugera ku ngingo kutukora. Niyo mpamvu rero naza nanjye nkifata nk'umuntu uraho nkakwereka ko nta n'icyo nitaye, ariko aho ndukora akazi namugera imbere nkamusekera nkamukorera buri kimwe sha kujya yanakituma ahangaha nkahakora, sibyo? Nkurikije ibyo nkorera. Rero ndashishikariza abakobwa n'abasore, turi kuvuga ku bakobwa n'abasore. Umusore garongora umukobwa mubi bakamuseka, warongoye nabi byinshi, ariko bafite icyo yakurikiye. Umukobwa baramuseka ngo ufite umugabo mubi, reba ukuntu kiba cyambaye, ariko nabo bafite icyo yakurikiye. Suko babuze abasore beza bamurongora, cyangwa se suko babuze abakobwa abagabo beza bamurongora. Murakoze rero mukomeza kugikora subscribe, mukudukora umunsi kundi. Nanjye cyangwa nkomeza kubigezaho ibiganiro bitandukanye buri munsi kundi. Kandi mujye mutwandikira, ufite ikibazo azajya kitugezaho, nta kibazo tuzajya tumusubiza. Murakoze.